Reka njye ubundi nibyo nashaka kumushyira hano. None se mugiye gukora iki? Tugiye kukuzirika. Umva, reka mbabwire, ntabwo njye mwanshimuta. Umva, ntabwo mwanshimuta. Njye mfite abantu benshi banyeneye mu rugo, baranyeneye ahantu hose, baranyeneye. Ntabwo mwanshimuta njye. We, munandekure ariko. Umva, mukababwire mwamaye imbaraga, ntabwo zikoresha njyewe, ntabwo mwanshimuta. Tuza, umenye ko imbaraga twagoye ntacyo zakora kuri iki cyuma. Ako Umva, nta n'icyo zakora ku mbunda. Eh, oya, ariko ntabwo mwanshimuta njyewe, mwamaye imbaraga ndi buzikoresha ahubwo. Ako se, ako mwandika, mureke ariko. Ako kandi rero ubu ngubu twagwana ubu kandi yewe. Ibi bintu rero turaza kurwana. Aho ngaho we bugumye genda se, si ikinini. Aho nawe yajya. Bugumye aho sha. Dushaka twanamukontorora agatuza. Turagiye noneho, tugomba gukora ibyo tugomba gukora. Ngo by'amadayimoni garimo. Eh, karimo menshi cyane. Mbese ubundi twaje kureba ari Ya amaginga madini. Sana amaginga twangaga kwiga yazengurutsa nta bintu by'ibikira. Neza neza, turakore fresh. Reba hariya, dore akamuntu kaziritse. Reba none n'aba ari abaginga babiri, ariko simbona bagira ngo nibyora. Ibyo nyine. Hasi twatangiye tukikositara kari abaginga tugahita. Ubwo n'umutima. Mbese kumererwa uriya muginga bamuhaye imbaraga none byamuhambiye. Birakaze kabisa ibiginga, tugende ubundi twebwe nubwo twavutse turabona sanduku, ntabwo turabona abasanduku, ubundi twavukiye gutabara, tugombe dutabare. Muri make kwe turabatabaza. Ye, ubundi ikibanza tugakwiye kwita iki? Abatabazi. Tutahindutse uriya muntu. Tumu. Nubwo ashobora kuguhinduka ikibi, ariko naribi tugende dutabare. Tumuziture. Tumuziture. Akora abaginga ntabwo byoroshye gukura amajya nawe nyabakubita ibindi bangukubise. Nanjye nabonye nakubise akantu ariko mbona. naribi twajya ahubwo twatake. Twanyaguze. Reka tugende, tugende. Negekeho ubundi niko sha icyaza nkugunya, mbanza nzane imbunda, mbanze nkwereke. Niko buriya rero we ntabwo ubizi, murashaka kugira. Umwana yaba atuziho. Ntabwo yari yatumenya buriya. Nyine baradushaka. Niyo baragushaka se wakumaze iki? Ariko ubundi mwogapfa, ubundi ugiye mushaka kunyita njye, noneho ngenda guhita nizitura njye, noneho njye, noneho ndabivamo njye, noneho njye ndabivamo njye, ndizitura njye, ndizitura njye sha. Hehe. Hey! Asha, urabona iyo migozi twakoze wayizitura. Abacika ahubwo. Muginga sha, uzi ko kubona umuginga wamwica mwana, ndabona atangiye no gukoresha imbaraga twamuhaye. No gukoresha imbaraga zacu twamuhaye. Ariko mwambaye imbaraga njye n'imbaraga. Ibintu byose rwose ndabifite muri gahunda yabyo, ahubwo hari ikintu kidasanzwe mbonye. Uretse ndongera nkuhamagare, uretse ni ikintu kidasanzwe mbonye wawe. None se hano hantu harishya, hano hantu habonaga imyumbati, none habaye ishyamba. Iri shyamba reka ndijyemo ndemwa, wasanga mbonye impara. Haha. Uniniwe. Ishyamba se, hano hari ikintu kidasanzwe kirimo, nahabonye inyamaswa. abantu mbonyera. Uretse gato, uretse nkwereke. Tanasha ubonye ko muginga sha, reka umva, reka nziduhite tunabarangiza. Nta bintu byinshi, ni uguhita turangiza abaginga sha. Ahubwo mpere ku kihe? Jya kuri urwo ruzingo, nirwo rwatuzengereje, aba arirwo uheraho wica sha. Mpere kuri aka. Ahubwo urasa n'urwo rwo hirya yawe. Sasa rero abaginga rero ntabwo nakwihangana, reka ngwane nabo. Ninaza kurwana nabo, nanjye ntabwo napfa n'imbwa. Nta kuntu bagenzi banjye banyitangira njye nimbitangire.